inshuti bakunze mbikurikiye kuri icano yacu ya kwirinda kujya kwivuza, turabakiriye kandi tunongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu ngo Uwiteka abahire kandi abahe umugisha aho muri hose kandi mwese. Amazina ni Jackson Rukundo. Reka ntangire mbifuriza umwaka mushya muhire wa 2021. Niba uri kureba iyi video ubwo ni ikimenyetso yuko nawe Imana iguhaye amahirwe yo kugera mu mwaka mushya. Rero tukaba tukwifuriza ngo Imana ikomeze kurinde kandi ube mutaraga ugira amagara mazima ndetse nane w'umugambi. Rero aho twari duherukiye twari twaratanze ikizame cy'uburyo wakwisuzuma uko waba uri kose, urugero waba urimo rwose n'ubuzima wawe urimo bwose, ukisuzuma kugira ngo urebe aho amagara yawe ahagarariye. Rero uyu munsi cyangwa se iki cyumweru cyo tukaba twagize ngo tubagezeho uburyo bwiza bwo kwivura uko waba uri kose n'ubundi nabwo ari muri rusange, kugira ngo ushobore kwivura indwara yo waba ufite iyo ari yo yose, udafite indwara ukaba washobora kwirinda, kugira ngo noneho uje kure y'indwara ahubwo uje hafi y'ubuzima. Uve ni ukuvuga ngo uraja kure y'indwara, uburwayi buraguhunga, ahubwo wigire hafi y'ubuzima, ube inshuti y'amagara mazima. Mu gitabo cyo kuva 23:25 niho havuze ngo kandi nukorere Uwiteka Imana yawe nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, ngo kandi izakura indwara muri mwe. Ni ukuvuga ngo rero igihe cyose twiringiye Imana kandi tukayikora dukiranutse, ibyiringiro byacu akaba ariho byubakiye, ibyo turya bizatuviramo umuti mwiza uvura kandi Imana izakura indwara muri twe. Niyo mpamvu rero kugira ngo ibi byose tubigereho, icya mbere ni uko dufite kwizera Imana yabiremye kugira ngo ibihire, ibihe imigisha, ibyeze noneho nibigera muri twe bituvure aho kutwangiza. Rero gahunda yo kwivura tugiye gukoresha ni ukwivura ukoresheje icyumweru cyangwa se gahunda y'icyumweru, bitewe n'uko uko imiterere y'umubiri iteye na gahunda y'umubiri iba ikorerwa mu cyumweru cyangwa se baja babara ibyumweru. Niyo mpamvu iyo ugiye kwa muganga, muganga aja abara ibyumweru uri gukoresha imiti, umubyeyi yaba atwite cyangwa se umwana yaba ari kwiforoma mu nda ya nyina, baja babara ibyumweru. Urugero umubyeyi atwite aja abakwiye abafite kumara ibyumweru bigera muri 40, ibyumweru 40 hari abasha babirenza, warenzaho icyumweru, warenzaho iminsi, ariko iyo bigeze mu byumweru 42 abaganga bahita bafata umwanzuro kugira ngo barebe kuri ya mwana yavuka, kuko bitabaye bico umwana yakwangirika. Niyo mpamvu rero gahunda y'umubiri wa mwene muntu itereye kuri gahunda y'icyumweru. Niyo mpamvu uyu gahunda yo kwivura iraba ifata icyumweru. Rero turarebera hamwe uburyo wakwivura mu byumweru 4 ariko ukaba wivuye umubiri wawe guhera ku kara ukageza ku gasatsi. Ibi ni iby'ingenzi kandi bifitiye buri wese inyungu uko waba uri kose, kuko umugambi ni ukugira ngo niba urwaye wivure ukire, niba utarwaye wirinde indwara zikomeze zije kure yawe. Rero turabifurije kugira ngo mukurikire aho muzagira ikibazo mubaze, ariko noneho iyi gahunda izaja isaba ngo ubikoreshe umunsi wa mbere, uwa kabiri, ugeze ku munsi wa 7 uhagarike, wongere utangire indi kire nsha cyangwa se indi gahunda nsha. Tuzajya tubibagezaho buri cyumweru uko bikwiriye kugenda. Murakoze, Imana ibahe imigisha.